Yesu ashimwe bene data, ndagira ngo uyu munsi tuganire ku mbaraga zo kwatura. Buriya kwatura ni ikintu gikomeye cyane mu buzima. Kwatura ni ikintu gikomeye. Murebuka ko urugendo turimo ari urugendo ruvuga ko kwizera ari urugendo umuntu akora. Twatangiye turebera hamwe ko kwizera bitangira ari uko umuntu umva ijambo ry'Imana. Dukurikiraho tureba ko kumva ijambo ry'Imana iyo uryumvise ukaryizeza umutima uba ugeze ku ntambwe ya kabiri. Ariko dusanga ikibazo abenshi bahisimbuka urwego rwa kabiri rwo kwizeza umutima, ahubwo bagasigara bavugisha umunwa ibyo batizeye, barangiza bakabeshyera Imana ko ikibazo cyaturutse ku Mana, ko Imana ariyo ifite ikibazo. Ariko ibintu byose mu buzima bwawe, wowe uteze amatwi cyo kiganiro cy'urugendo rwo kwizera, ikintu cyose wasengeye wizeye, cyangwa se kansubiremo, ikintu cyose mu mutima wawe cyari gihari ukakivuga ku munwa cyarabaye. Kubera yuko ijambo ry'Imana riremera rikavuga ko icyo tuzasaba cyose kituvuye ku mutima tuzagihabwa. Bibiliya ikavuga ngo ndababwira ukuri yuko icyo muzasaba cyose mugishyizeho umutima muzagihabwa kandi muzakibona. Ni ukuvuga ngo iyo tumaze kwatura ibiri mu mutima tukabyatuza umunwa, Bibiliya ivuga ngo ibyo muzasaba byose mubishyizeho umutima ngo mwizere ko mubihawe kandi muzabibona. Ndashaka kubamenyesha ko n'ubwami bw'Imana abantu babuvuga buvuye ku mutima bakabwatura bazabubona. Niyo mpamvu rero Bibiliya iratubwiye ngo ntabwo ari ukwatura gusa, ahubwo ni ukwatura biri ku mutima. Uyu munsi tugiye kureba rero imbaraga zo kwatura. Soma ijambo ry'Imana muri Luka cyo cyaho cya 7 umurongo wa 2. Haranditse ngo hariho umutware utwara umutwe w'abasirikare, yari afite umugaragu we akunda cyane wari urwaye yenda gupfa. Uwo yumvise inkuru ya Yesu amutumaho abakuru b'Abayuda kumenyinga ngo aze gukiza umugaragu we. Nuko basanze Yesu baramuhendahenda bati ni umuntu ukwiriye ko umugirira utyo, kuko akunda ubwoko bwacu ndetse n'isinagogi yacu niwe wayitwubakiye. Yesu ajyana nabo bajya kuri uwo muntu. Ageze hafi y'inzu, umutware w'abasirikare amutumaho ati nyagasani ntiwirushye kuko bitankwiriye ko winjira mu nzu yanjye. Icyo gitumye ntekereza ko bitankwiriye ndetse no kuza aho uri ubwanjye, ahubwo tegeka umugaragu wanjye arakira. Nuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi, mfite n'abasirikare ntwara. Iyo mbwiye umwe nti genda aragenda, nabwira undi ngwino akaza, nabwira umugaragu wanjye kora icyo akagikora. Yesu abyumvise aramutangarira ahindukirira abantu bamukurikiye ati ndabwira ukuri yuko ntabwo nari nabona kwizera kungana gutya habe no mu Bisiraheli. Uyu muntu ntabwo yari umwisiraheli, yari umunyamahanga wumvise ijambo. Ndashaka kubabwira ko umuntu wese wumvise ijambo ntakurobanura ku butoni ukumva ijambo. Yari yarumvise ko Yesu agira neza, intambwe ya mbere kwari ukumva. Ndashaka kubabwira ko mukwiye kujya muhaguruka mukavuga ko Yesu agira neza. Ntabwo tuba tumubeshyera uko tuvuga ni ko ari. Yesu atanga amahoro, Yesu arakiza, Yesu atanga ubugingo, Yesu atanga ibyiringiro. Bari barabimubwiye rero arangije arwaza ngo umugaragu we atuma kuri Yesu. Yari n'umugira neza kuko yari yirubakiye abayuda urusengero. Bagenda babwira Yesu bati hari umuntu ushaka kujya kumukiriza umwana ararwaye ararembye. Bibutse ko uyu mwana urwaye yaramuvuje, ntabwo uyu muntu yari umukene, yaramuvuje ntiyakira, akora byose biranga. Arangije atuma kuri Yesu ngo aze kumukiriza umwana. Yesu araza. Ndashaka kubabwira ko bene data Yesu ajyaza. Ndashaka kubwira ko Yesu uyu mushitumyeho bivuye ku mutima. Yesu araza. Nimusoma Bibiliya isezerano rishyashya, nta muntu n'umwe wasanze Yesu cyangwa Yesu yasanze cyangwa watumye kuri Yesu yizeye ngo akurwe n'isoni. Ikibazo kiba kiri mu mutima, cyamara kuba mu mutima ugasanga abantu batura ibintu bitavuye ku mutima. Uyu mugaragu rero arangije, Yesu ageze hafi y'urugo rwe aravuga ngo mugende mubwire ategekera aho ageze, mumubwire ategeke gusa umwana wanjye arakira kuko nanjye mfite abasirikare ntegeka, icyo mabwiye baragikora nawe nategeke. Yesu aravuga ngo kuva nabaho sindabona kwizera kumwe na gutya habe no mu Bisiraheli. Uyu muntu ntabwo yari umuyuda. Wowe uteze amatwi kino kiganiro wagira ngo hari abantu Imana yemerewe kumva n'abitumva. Umuntu Imana ifitanye nawe gahunda ni umuntu wizera gusa, umuntu wizera wenyine, niwe wenyine bafitanye na Yesu gahunda. Yesu ahantu ajya
ahantu Yesu atinda, ahantu Yesu akorera, n'ahantu hari ukwizera. Niba rero ufite kwizera ko ku mutima, intambwe ikurikiraho ni ukubyatura. Kwatura ni iki rero? Niyo ngisho y'uyu munsi. Kwatura ni ugufata ibintu ufite mu mutima ukabivuga. Iyo rero umuntu yumvise amagambo y'Imana akayizeza umutima, Bibiliya yatubwiye mu Baroma 10:19 ngo ni watu akanwa kawe ko Kristo ari umwami, ngo ukizera mutima yuko Imana yamuzuye ngo uzakizwa, kuko ngo umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, ariko umunwa niwo yatuza agakira. Bivuze ko dufite abantu benshi nanone bari kundi rwego baba bafite amagambo bumva ariyo mu mutima, nta kibazo ufitanye n'Imana, ariko bakagira ubwoba bwo kwatura ibyo bizera. Abantu rero benshi bashoboye kubona agakiza, babonye neza y'Imana, babonye ubwiza bw'Imana, n'abafashe ibyo bemera, ibyo biri mu mutima, bakabyatura. Uyu munsi rero nkubwire, mu mutima wawe nze ko harimo ibintu wemera, unizera, ariko ufite ubwoba bwo kubyatura. Ibyo rero wemera mu mutima nanone, ikibazo bigira. Iyo utabyatuye ntibigukiza. Ariko Imana ibikubara ko uri umukiranutsi mu mutima wawe. Ariko biza gukora ari ukugize gute? Ari ukubyatuye. Niyo mpamvu nkubwira ngo ucyumva kino kiganiro. Ibintu byose mu mutima wizera byaturi. Bivuge. Vuga uko ubyumva. Vuga uko umwuka bikubwiye. Ibyo twatura twese twizeye, Imana irabikora. Ndagira ngo ngusengere, nzi ko ushobora kuba ufite ibintu byinshi mu mutima wawe byiza pe. Ariko ntacyo bizakumarira kugeza igihe cyose uzabyaturira. Reka nguhe urugero rufatika. Uramutse ukunda umukobwa uri umusore, ukumva muzabana, mu mutima wawe ukamukunda, wa mukobwa ntago abimenya, ntago amenya yuko umukunda, ntago yigira yamenya ko umukunda, ni wowe ubizi. Kandi kuba uzi ko umukunda ni wowe bivuna, we ntago bimuvuna. Bivuze ko iryo jambo ufite mu mutima ry'urukundo ntacyo rikumariye, uretse ko rikuvuna, nta n'icyo ritwaye wa wundi uvuga ko ukunda. Rya jambo rigira akamaro ryari? Rikora gihe ki? Rikora iyo wowe uhagurutse ukabwira wa muntu ngo ndagukunda. Iyo bimubwiye uraruhuka. Ariko nawe ubumuhaye umutwaro wawe warukuri mu mutima niwuha. Niwe usigara afite ikibazo. Ni nako rero bimeze. Iyo ibintu dufite mu mutima tutabikoresheje, ntacyo bitumarira, nta n'icyo bitwara abandi. Ariko ibintu bigira imbaraga iyo tubyatuye. Amagambo yose watuye uyakuye ku mutima yarabaye. N'ibindi bisigaye rero, kwizera gukora ryari? Iyo guhuye n'ibintu bitatu: ukumva ijambo, ukaryizeza umutima, ukaryatura. Ibyo bitatu bihuye ikintu kiraba. Kasubiremo. Kugira ngo ibintu wizera bizashyirwe mu bikorwa, bizemere bikore, nuko wumva ijambo ry'Imana, warangiza ukabyizeza umutima, ukabivuga. Abantu benshi rero bari kuri nivu ya kabiri, abakiranutsi. Ko yavuze ngo nubyizeza umutima gusa urabarwa nk'umukiranutsi, ariko ngo urakira rukuvuze. Niyo mpamvu nkubwira ngo uyu mwanya tangira ujye watura ibyiringiro byawe. Petero yabwiye itorero ngo muhore mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ukubajije impamvu y'ibyiringiro byawe. Dufite abarokore bavuga ko banakijijwe, kandi pe akaba banakijijwe pe batanabeshya. Ako yagira ahantu bamubaza niba akijijwe, agatinya kwatura kakijijwe, atari uko ari umupagani, ahubwo ari ubwoba. Jya kugusengera mwene data. Ibintu byawe biri mu mutima wawe bizagira akamaro, bizagukiza, bizakiza abandi, ari ukubyatuye. Kagusengere. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushima kubw'ijambo ryawe twumvise kakanya. Tumaze kumenya ko urugendo rwo kwizera rugiye rufite intambwe umuntu atera. Intambwe ya mbere twumvise ko ari uko umuntu yumva ijambo, kandi ijambo rya Kristo, kandi aho turyumvise turyizeza umutima. Ku rwego rwa kabiri tubyiyeje umutima, utubara nk'abakiranutsi. Ariko iryo jambo ry'abakiranutsi ryo ku mutima rikiza abandi ari uko turyatuye, ridukiza natwe ari uko turyatuye. Ubuzima bw'uyu mukobwa, ubuzima bw'uyu musore, ubuzima bw'uyu mugabo, ubuzima bw'uyu mubyeyi, hari ibintu byinshi mu mutima yizera, ariko yageze ahantu bamubaza impamvu y'ibyo yiringira, agira ubwoba, arashidikanya, akavuga ngo bamuseka, ndamusabira imbaraga zo kwatura impamvu z'ibyiringiro bye. Urakoze Mana, kuko nzi neza ko nta jambo ryawe rizira ubusa. Iri jambo rije kugira ngo uyu muntu amenye ko umukunda,
amenye kumwitaho amenye ko ari umugambi mufiteho ntabwo yarazi ko ahura n'irijambo ariko rihuye n'ikifuzo yarafite nanye nshingiye ku twarirwa we Kristo wampaye ndamusengeye mwatuye igitangaza cy'Imana mu izina rya Yesu Kristo amen.